uwawe ntabwo umujugunya ahubwo uwawe uramwiyegereza. Nese reka ngo baze icyo yakora ex wanjye. Oya ngiye ahubwo ndamubwira ibintu byambaye. Hari umushuti wanjye nyine yigeze gupostinga umukobwa twiganye. Nawe umukobwa yari yaragize ibibazo nyine byo kurwara. Nyamira twajya tubona nyine ko yasaze niko twajya tuvuga turi abanyeshuri twese. Niho umukobwa nabamuze. Oya ntabwo mbizi ibyo ntabwo bindeba. Sha nyine umutipe aramupostinga. Ndavuga yo yarakize se. Uyu mwana yarakize ko mperuka yarasaze. Ukumva. Umukobwa nyine nawe nyine uwo mutipe niwe arabimwereka sinzi nyine ukuntu byagenze. Umukobwa atanyoherereza nk'abantu duturuka mu cyaro mubabarire. Abonye ukuntu arabizi ko ndi umumodo, arabizi abamodo ukuntu bambara, kandi kwambara hariya rega niba ndi kumodaringa nkambara nka kuriya bikini ntabwo bivuze ko ninjya mu muhanda ariyo ndi bwambara. Niko ninjye ku mazi ndayamba. Nese ndagiye ku mazi hari none hari indi foto. Ku mazi wambara ikoboyi. Hari foto nigeze gupostinga nabaye bikini ndi ku mazi. Iki ni ngiye wicaye. Nawe wakoze amakosa kandi urabizi neza ko wayakoze. Kandi n'ubundi ni ibintu byumvikana kandi nanjye urabimbwiye numva yuko ari amakosa. Nese nabihakanye ko ngiye kuyigira urubanza. Oya nabihakanye. Nanjye ntabwo navuze ko wabihakanye. Ahubwo uzanira guys mwiriwe mumeze neza. Nitwa Murekatete Diana. Ndi kumwe na Shamimu. Yakivuga nawe. Murayi bana bane namwe. Nitwa Kamanzi Diana Shamimu. Shamimu umeze neza? Meze neza ndashima Imana. Ko wifashe cyane. Nifashe se gute wapi? Ndabona watoje cyane ushobora. Ni imbeho. Oya. Kubera imbeho. Ntabwo ari imbeho yaba yatumira gutya. Ni iki se? Aba bagutuburiye ukaba. Ndi kuba umwari ariko niyo mpamvu. Muri iyi minsi ndi kuba umwari. Ubundi wari iki? Sabibonye se? Ubundi wari iki? Ubundi wari umukobwa. Umva Shami, inshuti yanjye imbujije nyine kugira icyo nkora, wari umbwiye ngo gusohoka. Ntabwo inshuti yanjye yambuza gusohoka kuko ndabizi yuko nabo barabikunda pe. Urumva umuntu ukunda gusohoka rero n'ubundi ntabwo yabikubuza, ntabwo yakubuza ikintu cyiza. Okay, ushobora kumbuza ibyo bintu ariko ukambwira ibyiza cyangwa ibibi byabyo birimo. Nese ukambwire daya. Wowe abashuti bawe barifashe. Ni abashuti bawe bane. Bose barazi na itari kuvuga ngo umwe ntabwo nyine bakunda abashuti bawe baba batandukanye afite abashuti batandukanye. Barakubwiye ati ureka kino kintu cyangwa utureke. Ndeke icyo ari kibi? Oya. Ntabwo ari kibi. Ariko wenda bakubujije ikintu ukunda. Gusa ariko icyo kintu wakimbuza nawe utagikora. Ukakireka. Kuko inshuti zanjye zose ibyo nkora nazo zirabikora. Ngaho ntago wenda tukatwa mbere ko bagikora. Ukimbujije nawe uba uri ngombwa kuba wakiretse. Yego ubu banze kukireka. Nanjye nakireka. Ariko nabanza nkareba ni iyihe mpamvu bimbujije. Shamika nkubaze. Oke si uri umumodo? Ndiwe. Ubu hari umuntu ushobora kukubwira ngo reka umumodo ibyo bintu n'ibibi byihorere bivemo? Ntabwo byashoboka. Niyo mpamvu rero nanjye utashobora kumbuza ikintu numva nkunda. Ntabwo bishoboka pe. Nyine umuntu kukubuza icyo wowe ushaka. Niba aje kukikubuza nazane n'ikindi kiri cyuri bukunde cyangwa se ikindi ukunda kandi kiri bukugirire akamaro. Nyine ntabwo wapfa kumbuza ikintu utabanje kugira ikindi kintu nzanira ngo mbone ko cyane. Nyine reka nkubwire rega. Mbamubwire. Buriya inshuti. Kugira inshuti mu buzima bwawe ni byiza kandi ni nabibi. Yego. Urabyemera. Ako Shami wibuke ko wabaho n'ishyari. Ako nyine. None se ni gute waba uvuga ati bano bantu ni inshuti. Hari igihe bashobora kubona ari cyiza icyo kintu ari cyiza pe. Bizi abantu bagira ishyari. Ari inshuti zawe? Oya ari inshuti zawe ntabwo bishoboka. Nyine nari mvuze abantu rusange. Ntabwo mvuze inshuti zanjye. Ariko biranashoboka. Mwese ntabwo wemera ko umuntu ahinduka? Ya ndabyemera. Umuntu arahinduka rero niyo mpamvu n'iryo shyari rishobora kubaho. Ashobora kukureba akavuga ati Shamimu yageze kuri aka ngaka. Nyine umuntu ugira ishyari akantu kose niyo byagenda bite. Nyine we kamubaho ikibazo akumva yuko byamubabaje nyine pe. Nyine ni ibintu bibaho rero. Nese ndayumva nkubwira. Uri kubona ni iki kintu urumva? Wakoreye umuntu mu buzima bwawe uvuga ati uno muntu naramubabaje sibyo? Uvuga ati nyine igihe cyose uno muntu nyine ahandi uritekereza ukavuga ati sha uno muntu kabisa naramubabaje
Navuga yo none naramubabaje. Eh niki kintu wakoreye umuntu ukavuga ati umuntu naramubabaje ukumva nyine ihora wishinja. Wenda nshobora kugikora. Cyabaye nabo uvuga ikitarakora. Icyabaye. Shanago bize pe nago nyize. Na muntu numva naba narababaje kuri urwo rwego. Gusa nyine hari igihe ubabaza umuntu subimenye. Subimenye nyine we agahura na bizirikana kandi wowe ubwawe uriturije mu mahoro yanjye byambaye. Ex wanjye oya. Ngiye ahubwo ndamva nkubwire. Ngiye mva nkubwire ibintu byambaye. Ari mushuti wanjye nyine yigeze gupostinga umukobwa twiganye. Nawe umukobwa yari yaragize ibibazo nyine byo kurwara. Nyamira twaya tubonye nyine ko yasaze niko twaya tuvuga turi abanyeshuri twese. Neho umukobwa nabamuzi oya ntago mbizi igihe ntago bindeba sha nyine umutipe aramupostinga ndavuga yo yarakize se uyu mwana yarakize ko mperuka yarasaze ukumva umukobwa nyine nawe nyine uwo mutipe niwe arabimwereka sinzi nyine ukuntu byagenze umukobwa ahita anyoherereza VN kuri telefoni uwo mutipe nyine duhanuka nyine ambwira nawe avuga ati narasaze wowe waransarishije ibiki n'ibiki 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 narakize warambwira nyine ambwira ibintu byinshi urikumva umva nanjye nyine ntumva ndaraka kuko hari igihe nyine njye ndakara nkahuruka nyine avuga nk'ibintu nyine nanjye nabitekereje nyuma nkaza kureba wese uno ni njye wavuze bino bintu cyangwa ndaje nyine umukobwa ambwiye gutyo ndamusubije nyine turashitingana byatari sha nyine nyuma nza kongera guhurira nawe ahantu nyine byongeye byamubayeho yarwaye gutyo ari kugenda mu muhanda abantu bari kumureba bari guseka yasaze iki n'ibiki sha daya ibyo bintu byarambabaje nyine nahise mvuga se uriya mwana kora n'inzi ko arwaye kuriya kuki nafashe telefoni nkamusubiza mvuge se ubu narababaye nyine mba numva nyine naravuze sha basi nzamushaka nzamusaba imbabazi urambwira ko n'ubungubu utari wamusaba imbabazi naramuvuze n'izina ry'imana muracana nimero ze ariko naramuvuze umuntu ashobora kuba amuzi nzaguza nawe sha uzamuze nawe niba umuzi ariko nyine sha niba hari ikintu kibabaza dayamu hari igihe ubwira umuntu nk'ijambo ngewe ubundi iyo narakaye hari igihe nyine nk'umuntu andakaza nkamubwira nk'ibintu nyine nyuma nanjye nkaza kuvuga se bino bintu ni ngewe wabikoze byagenze gute ubabaye iki se icyo gihe mbara nyine aba yandakaje mba narakaye nyine wowe uba warakaye gusa ari byo byandakaje ari n'ibintu bitanashinga ariko mbibona ko bitanashinga ariwe wakurakaje ariwe wandakaje ariko nyine umujinya gusa twavuga ngo ni kamere cyangwa ni umujinya kuri simbizi niba mvuga nyine nanjye mubwira ati uriya mwana nyine muranishinzwe nyine ibintu namubwiye avuga se narahubutse nyine mba numva narahubutse naramubwiye na nabi by'ukuri ntabwo nari kumubwira ati ntabwo nari kubwira uwo muntu ntabwo uba wumva ahubwo nibyo warabikoze wesha ndabizi ko kuko nta muntu wigeze umubwira ati bino ibintu warabikoje warakosheje ikintu ngiye wicaye nawe wakoze amakosa kandi urabizi neza ko wayakoze kandi n'ubundi ni ibintu byumvikana kandi nanjye urabimbwiye numva yuko ari amakosa mbese nabihakanye ngo ngiye kuyigira urubanza oya nabihakanye nanjye ntabwo navuze ko wabihakanye ahubwo uzajya n'umusaba imbabazi wowe wivuga ati hari ibintu nakoze nzazimusaba nzazimusaba ndetse mvuga ko ntabikoze kandi warabikoze pe barabikoze ibyo bintu uzamusaba imbabazi nzazimusaba pe nyine narigaye ndavuga nawe naba ari umuntu mwiza azakubabarira oya ntabwo ari itegeko ko mbabarira burya iyo watekereje gusaba n'imbabazi buriya biba bihagije ntabwo mvuze ko ariko iyo watekereje ati kino kintu nzagikora ari umutima mwiza ugikoranye urumva nta nyine atari kubwo abantu bandebe babone ko nasabye imbabazi cyangwa iki nyine abibona ko ngewe nasabye imbabazi mbikuye ku mutima nta muntu wambwiye ngo ugende usabe imbabazi nta kintu na kimwe ngiye mba numva bibaye kuri njye nyine nabitekereza gusa nyine kuba watekereje ko wasaba imbabazi nyine wowe uba wabitekereje ukibabarira ariko we ntabwo aba yakubabariye we ku mutima we aba akibifite ndabizi ko yakijijwe azambabarira ashobora kuba yarakijijwe ariko nyine ubuya ntabwo turasoza nyine bishobora ko byaramubabaje akajya no kureba wasanga atanabyibuka nyine oya arabyibuka kuko reka nkubwire umuntu umeze kuriya cyangwa kongera gukora amakosa niba anabyibuka oya ntabwo nongeye ariko niba anabyibuka nyine iyo umeze kuriya reka nkubwire daya abantu benshi ntabwo wakwita ku bintu abantu bakuvugaho byose njye reka nkubwire daya sibyo nakubwira gase nyine reka nkubwire nyitangira ibintu byo gukora byo kumodaringa kumva
ibintu abantu bamvuzeho byose kumva ukuntu nambaraga of course ntabwo mudize naza kugatambara no mwenda byo kuvuga ngo ibiki biki n'ibiki iyo wiyemeje kuba umwoda ukavuga ati ngiye kuba umwoda uba wiyemeje kwambara umwenda kwambara umwenda uwo ari wo wose mudize na kwambitse ni itegeko nta mu mwoda utabizi noneho abantu bakavuga mani nkagira aho ngaho nkazajya turi nk'ariya turi abamodo abadize nagiye kutwambika nkagira aho nkazajya ngenda nk'itsimba inyuma ngo batanyambike urikumva neva nari ngezeho ndabyumva mufite wanjye w'umodo arambwira ati shami kora ibintu byawe kora ibintu ukunze wikora ibintu ugendeye ku bantu mbese shami iwanyu ho ntabwo byigeze biteza ikibazo atari ukuvuga ngo abandi bantu uvuge okay uri umusilamu ndiwe cyane kukubona wambaye bikini ukajya nyine kuri stage urumva abantu barakubona wambaye ubusa byo byonyine musilamu no kugira ngo bamubone umutwe we babone umusatsi we gitaramu harya guhari haramu jamiwe kubera iki nyine ubwo modo bakwambika ubusa kambivuge nk'aho ari ubusa cyo kwambika ubusa ukabyemera mba mubwire da niwanyu bakabyemera mba nyine mbanze mubaze nkawe mukristo wajya mu rusengero ukababamo forever ukaba mu rusengero nyine ubuzima bwawe bwose nta kiri kirukora bikagutunga wenda guba uri mu rusengero nyine wenda kubajije mbwira byagutunga ibyo bintu rero niyo mpamvu mubwira idini aba ari idini akazi aba ari akazi ntabwo njyewe sinzi nyine njye ntabwo nzi ukuntu nyine ibintu by'imana biba bimeze sibyo ariko sinzi ntabwo nemera ko imana yabona nyine nicaye mu rugo nta kintu nkora ngo nanze kwambara ibingibi ngo nanze gukora ibingibi ndetse reka nkubaze daya abantu ba kera sinabonye ibintu bya kera nyine ibiboro bya kera warasangaga nk'umukobwa yambaye akantu hasi bazitaga ngo nishabure sinzi ukuntu byitwa uri kumva biriya bintu abantu ba kera bambaraga biriya bariya abantu bose imana yarabahanye oya rero ngiye yari wo mwambaro wabo ariko nyine ngereka ku myambaro yaraje none se kiriya gihe abasilamu ngereka mubwire daya urikumva wowe hari ibintu nyine biza kuri iyi si tu sibyo bikaza bivuga ati bimeze gutya bimeze gutya ariko nyine nkawe nk'umuntu uricara ugatekereza ukavuga se bino bintu bazanye nimba igenderamo neza na infekti ndi buhure nazo kumva kuko ngewe buriya nagize n'amahirwe buriya kuvukana n'abantu bakiga sibyo nyine nako kubana n'umuntu wize cyangwa kugira inshuti yize nyine ni ibintu byiza naho ngewe amahirwe nagize nyine kugira ngo biriya bintu mbishobore kwanza ngewe abantu bo mu rugo nibo banshyigikiye famiye yanjye niyo ya mbere yashyigikiraga handi nabaga mvuga ati ejo mfite eventi nzakoramo ugasanga buri wese akambwira tujye gukoresha umusatsi tujye gukoresha inzara urukweto tugasanga baruhanaguye handi nabyukaga kwanza nibo bambitsaga mu gitondo akambwira urajya eventi iratangira saa ngapi mugomba kuhagera saa ngapi ugasanga nibo bambyukije ugasanga nyine mva baranshyigikiye nyine niho hantu ngiye ubundi nagiye nkura imbaraga hanyuma umuntu w'ahandi ashobora kuguca intege uw'iwanyu ataguca intege nyine arimo aragukomeza ibintu ni byiza uwandi akaza akaguca intege nta n'ikintu muhuriyeho wabyemera nyine cyangwa bishobora kwafekta wowe kankubwire daya kariyeri yawe kambanze mubwire sibyo ikintu mu rugo batambujije ngo bambwire ati bino bintu ni bibi babibonye no hanze sinkubeshye ububwire umuntu udafite amatwi niko nabivuga utari nyine atari famiye yanjye atari umuntu uvuga ngo ni inshuti yanjye ububwire umuntu udafite amatwi pe kuko rega abantu bagira ishyari nk'ubu ejo bundi hari ifoto na postinze hari ifoto bapostinze kuri the new time uri kumva nyine ndayipostinga umuntu arahuruduka kuri sitati arambwira ngo ngo bino bintu se no mu Rwanda basigaye babyambara nari nzi ko ari muri Amerika gusa kumva nanjye namusubije sinambwiye ati nanjye ntabwo ndi mu Rwanda kuko hari nyine hari igihe umuntu akubwira ikintu ukabona ko umuntu afite target yo kuguca intege gusa ngewe rero mana mva mpita nkukatira niba ariko nabivuga kuko ugendeye ku bintu abantu bavuga ukavuga ati uyu muntu wacika intege wakugezeho kwanza ariko nanone ngewe hari nk'ukuntu njya nkora kankubwire hari nk'ukuntu njya nkora kuri TikTok nkakora nka videwo
Njye nkayikora nishimye. None abandi ugasanga kubona nk'umuntu urumva umuntu wenda wo mu cyaro si navuga ngo muke ashobora abantu bo ku cyaro nyine wenda biwanyu b'abaturage ugasanga barimo uyu mwana azakizwa bizagenda bite kandi nyamara ntibazi yuko nyine wenda niyo video nta kindi kibiri inyuma dufashe video gusa none ugasanga n'abandi barimo baraza hariho abantu baza batera comment zo kugutuka gusa akumva yuko nyine yatera comment aza akumanura nyine ashaka kukubwira yuko ibyo bintu ari bibi nyine we bikamushimisha kandi ahantu hose umva nkubwira kandi kantu nabonye ukumva nk'abantu duturuka mu cyaro mumbabarire wabonye ukuntu hari nk'igihe upostinga nk'ifoto video kuri Instagram cyangwa ahandi hantu sibyo ukajya kubona ukabona nka mama wawe araguhamuka cyangwa papa wawe niko biriya ni ibiki ari nk'umushuti wawe wayibonye agakumva wagakora icyo bita sinavuga gute akajya kukwerekana njyewe hari umwana twiganye nyine we yibera mu cyaro tu ariko naretse kumuvugisha kubera iyo mpamvu najyaga mpostinga nk'ifoto akirukanka ati do akabyereka nko mu rugo noneho mu rugo nabo ntibakubwire ati uyu muntu niwe witweretse ati wapi bagacece gahubwo kugira ngo azajya agira gute azajya wa makuru noneho wandi nyine ndi mu rugo nagiye kubasura mbona araje yirukana telefone yiruka ariko ngubwa kwiruka adakoze yirukana telefone aje kwerekana ifoto ya brada wanjye ndamubwira kumbi nahise mbimubwira aho ngaho abyereka papa wanjye ndamubwira kumbi ariko none hari igihe utanga amakuru yacu oya hari igihe ababyerekana wenda nta wundi mutima mubi aho no ndareka ahubwo none se reka mbanze mubwira hari igihe bari nta mutima mubi ahubwo wenda kubera ko azi yuko wenda nta telefone nini bafite ashobora kubona nayo mafoto n'ukuri kukongera mu mwanya nyine wenda cyangwa akaze akabereka wenda yaba ariyo barimo kuvuga agahita avuga bagera nko kuri icyo kiganiro agahita avuga ati ereka mbereka ifoto nimwe yapostinze reka mbanze mubwira sibyo bibaho kuko wavuze nyine ndi umusilamu sibyo hari nk'igihe ego pe hari igihe nyine ufata nk'ifoto ukavuga ati iyi foto iwacu ntibayibona barababara urabizi abamama bababazwa n'utuntu nyine utuntu twinshi turabababaza sibyo kandi n'abantu bo mu cyaro ntabwo baba bazi ngo iterambere rigeze he ibiki n'ibiki ukavuga ati no foto rero ngiye gupostinga reka ababyeyi banjye mbagire gutya batayibona noneho mwana ugasanga nk'undi muntu araje njye nanze kwibabariza ababyeyi kuko ndetse n'ubundi yari biberetse barababara nta kindi kintu bakora ndetse kubabaza ababyeyi banabwiye ukabona araje njye nimubwiye ibintu nzi ngo nta kindi kintu kiye kimuzana mu rugo ataje ifoto yacu ababyeyi bawe nibabona nka kino kiganiro bakabona ko bakumva yuko ubahaye ubu ntabwo nyibikora nyine kubera ko nabonye ko n'ubundi igihe cyose barabimenya narabyihoreye rero hari igihe ambwira ati se ko wambaye gutya ugasinya indi mu kazi arabizi ko ndi umumodo arabizi abamodo ukuntu bambara kandi kwambara hariya rega niba ndi kumodaringa nkambara nka kuriya bikini ntabwo bivuze ko ninjya mu muhanda ariyo ndi bwambara ariko ninjya ku mazi ndayambara ndetse ndajya ku mazi noneho hari indi foto ku mazi wambara ikoboyi hari ifoto nigeze gupostinga nambaye bikini ndi ku mazi numva abantu bavuze ndavuga se nambara ikoboyi nambara idira nambara iki nyine ntabwo njye ntabwo nkunda kugendera ku bintu abantu bavuga kuko ibintu abantu bavuga byinshi ariko nta nubwo biba byiza ko wagendera ku byo abantu bavuze biguca intege bihagije nta n'aho wagera kuko nyine ushatse kugira ngo ushimishe abantu wewe ntabyo wageraho ese ndayumva ngo bazirate ugira inshuti ngira inshuti nyine ntabwo ndi kuvuga inshuti zose abantu bose uhuye nabo kuko hari igihe uhura n'umuntu ugatuma inshuti nawe siyo ugira inshuti nyine umuntu uvuga ati ni uyu muntu ni inshuti yanjye ku buryo niyo muntu yagutumira kuvuga ati inshuti yawe niyo ugahita uyivuga yego ndazifite zingahe ndazifite ntabwo ngiye mfite inshuti imwe kuko mfite inshuti nyinshi wizera gutyo ku buryo umuntu avuga ati yego ndazizera mbese ni nyine kubera icyo uzizera oya buri muntu aba afite uko yizera undi ntabwo bose navuga ngo mbizera kimwe ariko buri muntu mba mfite ukuntu mwizera bitewe n'uko anyitwaraho ubwo rero noneho mwese ndareka nkubaze ufite inshuti imwe gusa none ushobora kugira inshuti imwe gusa iyo ngiyo akaba ariyo ntabwo uri kuvuga ngo ufite inshuti imwe gusa ngewe reka nkubwize ukuri ku myaka yanjye itari myinshi itari na bikeya sibyo murakoze
Ntabwo nyine navuga ngo ngo inshuti ngo mfite inshuti nyinshi. No, Sheri. Muri iki gihe simubeshye kandi ushobora no kumbeza tufite inshuti zingana ahubwo eshatu unyine ukuyemo famiye hari cyangwa ababyeyi bike. Nyine inshuti uba wagiye uhura na za hantu hatandukanye. Nkubwije ukuri ko njyewe zibaye nyinshi baba nka batanu. Nabwo benshi ariko. Mbese wakibwira ko barenga ntabwo barenga nanjye abo ngabo. Ariko nyine buri muntu uba ufite uburyo umwizeramo. Ntabwo wavuga ngo ntabwo ari inshuti yawe ariko buri muntu ugira ukuntu umwizera. Njyewe hari groupe nzi nyine ubamo yitwa Sabi Girls. Yego. Buriya abantu ni inshuti zawe cyane. Ni inshuti zanjye cyane. I think muri abantu batandatu. Batandatu batanu batandatu turi batandatu ese nkariya nka kuriya kuntu muba mumeze nyine kuriya muri inshuti cyane nyine babona muri close cyane okay wikikuramo ishyiremo ya ishyiremo no birutse mbanze mubaze rero mbanze mubaze nko muri ziriya nshuti zawe ni iki kintu umwe muri bo yagukorera ukumva ko iriya groupe okay hagize umuntu umwe muri bo gukorera ikintu wava muri groupe yose cyangwa mwamukuramo icyo kintu cyaba kimeze gute nyine agukoshereje bikakubabaza nyine ukavuga ati n'umuntu arambabaje pe ukumva hari ukuntu nyine okay byaterwa kamyishyiremo nanjye n'icyo kintu ankoreye gusa nanone umwe ankoreye ikintu ntago navuga twajya ku ruhande tukabiganira ariko ntago najya kubishyira ku bandi kuko abandi ntabwo aribo baba babikoze oya ndi kuvuga agikoreye muri groupe ngewe agikoreye muri groupe urumva nakumva ko ari brag wenda reka mbwire daya nakumva ko ari brag ntabwo nakumva yuko ari ibintu bikomeye ndetse daya reka mbwire ngewe ndagiye bari abakobwa turi abantu batandatu si byo ngewe ndagiye okay batanu mbabwiye ibintu byawe byose buri wese aje akubwira ibakubwira ibakubwira ukumva ko bose oya nyine ntabwo ari ibintu byiza mvuze wenda cyangwa nakubeshyeye kuko tugira imico miberego urikumva ukabibabwira njye nahari ego buri wese nagenda nshira inyuma mubwira ibi ese buri wese nawe akakubwira ati se bino bintu nibyo sibyo ibiki ibyo bintu ntabwo ubu ukibimbwiye njyenyine urikumva ubwo biba ngombwa kuza muri groupe yego noneho bari abashuti bawe bakavuga ati rero Shimu yakoze amakosa tumukure muri groupe oya na wowe wakwanzura iki ari kumura muri groupe ari kugumisha muri groupe wagumamo kuko nanone hari igihe waba wabikoze wenda ari njye bifiteho inyungu ako ukabikora mu njye ako kanya nkaba mbona ko ari bibi ariko wabinkoreye wowe ufite iyindi target uvuga ko hari ikindi kintu wenda kiri buvemo wenda hari ukuntu nitwaraga ndi buhinduke nkaba nari buhindure kuko iyo umuntu amenye uko bamuvuga ashobora guhindura hanze yasanze ariko nyine biri we ariko abifata nyine n'ubundi ashobora guhindura akavuga ati ngomba kujya nitwara gutya buriya abantu hanze babona yuko ibi bintu ari bibi nyine nkahindura ariko ntabwo navuga ngo bagukure muri groupe cyangwa se ngo ujye ahandi tureke kuba inshuti oya njye twaba inshuti nyine nereka mbanze tugakomezanya gusa nanone uzanye iyindi mico mibi twakomezanya ariko nkakumenya ko iyo mico uyifite ariko nkamenya n'uko nguwawe ntabwo umujugunya ahubwo uwawe uramwiyegereza ntabwo icyo yakora nyese abavandimwe bawe nta kintu kiba ashobora kukumva nyine mbanze nkubaze kirahari ariko wowe iki ndi kubaza ntabwo uri kucyumva nacyumvishe nyereka mbanze nkubaze nese da hari ibintu wahindura wowe ukuntu uteye ukuntu wiyize hari ibintu wahindura kubera abantu kuri ubu ngubu ukavuga ati like mfite ubundi reka nkubwire si byo like mfite imyaka 20 n'urugero iki gihe cyose uba waramaze ku isi ubuzi ngo defa yanjye ni iyi bimeze gutya bimeze gutya ako hari igihe nyine uhura n'abantu uri kumva agashaka nyine kuguhindura ukundi kuntu ukavuga ati bino bintu ukora ntabwo ari byiza bigenze gutya iyo nzi ko njye nzi ko ntacyo binwa ibyo ntabwo nabihindura gute se ntabwo nabihindura kuko ntabwo nshobora guhinduka wowe uko ubishaka nahinduka kuko mbishaka ariko sinahinduka wowe uko ubishaka ntabwo bishoboka ndetse shami we birashoboka yuko ushobora guhinduka uko umuntu na urumva buri muntu wese uhindutse uko buri muntu ashaka nyine ni uko waruvuze ati njye nareba ibintu bariya abantu bavuze nkareba ko ari ibyo nakosheje nkabihindura nkagira gute hari igihe uba urimo urakosereza inshuti zawe ariko wenda utabizi hari igihe ukora amakosa utabizi
ibyo bintu nibyo nahindura ufite inshuti sibyo umuntu witwa ngo ni inshuti zawe ni inshuti yawe nyine ukavuga ati bano bantu nabashuti banje bakaza kukubwira ati ibi bintu like ntago dushaka kuzajya ijya ahantu nyine dushaka kuzajya uguma mu rugo urumva uzajya ijya ahantu biri ngombwa ariko ibintu byo gusohoka ntago tubishaka nabashuti bawe badukubwiye ibyo bintu wavuga ati abashuti banjye bambujije gusohoka reka mbireke ari inshuti zanjye zizimbuza gusohoka cyangwa ni nk'ikindi kintu ntago ntago urumva nyine urumva baba bambujije ibintu byiza shamireka dusoreza ahangaha kugira abakunzi bacu turabakunda mukoreshe ya comment subscribe turabakunda nayo tuganira tuvuga iki Редактор субтитров А.Семкин Корректор А.Егорова